guye muri press conference akamubwira ngo kuri comportement muze kwitwara uko ngoko urumva ninde by the way nta shingiro yiri ya press conference ni butari butangaza mezina rya riri hari kuko ni yari kwa ya press conference cyaba nose bibaze ko ari umutoza agiye gutangaza kereka niba hari pressure y'abana babandi namarira yabo akaba ari cyo cyari cyari gukomeza gutwarira no mwanya byonyine by'ikipe y'igihugu ibyo bazo byose twibaza nibindi si byiza byose abantu bakabyibajije abantu bagasobanuriwe abantu bakabwiwe ibyemezo sidike nko kuvuga utari ko nkubu direction technique babihaye umugisha Castara tise niba nabandetenye imyaka 15 technical director daba consulter urumva bazamukonsulta mu bibara ntago bazamukonsulta guhagarika championa abantu guhagarika championa abantu bakaza kuryama muri hoteli mu gitondo bagafata petit déjeuner sa kumanywa bakitoza nimugara bakongera bakaryama muri hoteli bagasura mu myitozo n'injoro itanagaruka no kuri haji wo yurige yanyu no rike nirajya mu biganza byaje ajya mu biganza mu kwezi kwa mbere ibi bintu rero bizatiza icyo noneho bikagaruka tuzaza duci ibintu byose ku ruhande rimwe na rimwe bakubwira ko abantu bafite inyungu mavubi naryamo muri hoteli iminsi 15 harimo inyungu kurutuka amavubi yaryamo mu minsi 5 cyangwa 6 FIFA yateganyije ukibaza niba amavubi ariyo yihariye ku isi urumva niba ariyo yihariye ku isi noneho ubaje utari waranabipanze mbere wenda byanumvikana ko karandiri babaraziguhaye kera ubu karandiriye kuva 2022 kugeza 2026 bayifite kuva 2021 FIFA barayiguhaye kugira ngo nawe uprasime imikino yawe kuki mutabyubaha kuki mupanga ibintu ejo bundi mukabipangura bitari na ngombwa niki cyatuma none aha championat yacu itari kuwa wenda kuwa kane no kuwa gatanu kuwa gatandatu amavubi akinjira muri camp nye mbona ari sometimes batayo banayihana gaciri kwiye championi gako kubihamba kubona yagari kuko ishaka niyo champion PC yagari ariko je ko nabonye abakinnyi b'amaboko bibamo ninde muntu wagiye inama mu Rwanda ko abantu kumana igihe kinini muri camp bitanga umusaruro ninde muntu wagiye iyo nama ko tumara igihe kinini muri camp reka tujye mu mikino y'amaboko makipe y'igihugu yacu yose araba muri camp hari umukino umwe umaze kuba smart ntago ukundira ko bigendera nkuko ngo kubera iki nka Ferwaba iyo umbwiye ngo ufashe abato ufashe abakinnyi wende bafashe mu byumweru bibiri muri ibyo byumweru bibiri harimo tourne ya weekend imwe mu Misiri bazajya kwitegura urumva bamara kugaruka ikindi cyumwe n'icyo mutoza cyo gukemura ibibazo cye ibyo ndabyumva ariko inshuro nyinshi muri imikino y'amaboko kuvuga jarika aho bitandukaniye na football igihe kinini n'icyo bamara bitoza bitahira ibyo turabize basketball volleyball igihe kinini bamara bakimara bitoza bitahira ntago bibangamira gahunda zabo yo mu maclub iyo bigeze muri iminsi mike mbere ya weekend basubira mu maclub yabo bakajya gukina champion n'izindi league ibi bintu byo gutazura kurara muri hoteli kubyibushya amavubi asanzwe yiberaho mu buzima bwayo mu ntoza mu maclub yabo biba muri foot ariko burya nta ikipe y'igihugu y'u Rwanda ijya gukina itabuze byibuze nk'iminsi 10 minimum 10 minimum muri camp ndayo ntayo ushobora kubona ekipe z'igihugu byaje byibuze minimo y'iminsi 10 kereke ejo bundi yaba muri hotel ejo bundi hatangiye ikintu gisa no guhimana uyu mutoza amaze kugenda ejo bundi nibwo bamaze umwanya muto ejo bundi imbere ya match ya Senegal nabwo bibababaje kuko byarugo ibyarwa reka nuko match nta kintu yari imaze nuko na match nta kintu yari imaze nabwo agahinda kare reka nkubwire ikije match ikije match bakora camp y'iki nuko nta kintu yari imaze twabuzanga ibaze ko abantu babaga ariko iyi match murajya muragarika abantu bajye muri camp y'iki nabwo byara bababaje abantu erega nge ni nomera nka nareba kuko byose ubugomba kubisisinguruka reba ubanza wa mugani hari abantu bafite amadiro niba ndyama muri hoteli cyangwa nagira gute none sindi mpamvu yaba ari iyi kuki ushaka kutwara amavubi iminsi 8 muri camp mbere ya Senegal match dafite ikimaze urabisobanura gute abantu bari muri champion bari mu gukina erega Zimbabwe tuzakina nayo ubiratumaho Kadewere utamerewe neza muri Lyon na bagenzi be aze muri camp bamari cyumwe bari muri camp Kadewere hano bahamagaye yee nta urimo bamamagaye I doubt Kadewere no amagawe search umengo nabonye ariko yaza gukora iki ahubwo na kambi yo nabonye ni mugoro wari wahagamye ntuzo ndebere Kadewere ariho ndumva naramubonye wandebeye ariko yaza ubundi yaza gukora iki bamurekura wandebeye yakashaka kumurekura muri somero yaza murekura ageze ega FIFA itanga iminsi 5 harimo ni ya wandebeye Kadewere harimo muduha wandebeye Kadewere amavubu y'ubereka
Nu, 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 n